tunezera Imana mu mutima kubw'uyu mwanya tubonye kugira ngo tuganire amagambo y'Imana. Tunejejwe nuko Imana idukunda. Jyewe umushumba ugiye kubaganiriza ku magambo y'Imana, ugiye kubafasha mu buryo bwo gusenga Imana. Nitwa Pastor Nkurikinka Elia. Rero nezera Imana kuko uyu mwanya tugiye kuganira amagambo y'Imana meza. Birashoboka ko hari ikibazo waba ufite, birashoboka ko hari urugamba umaze mwigiye, birashoboka ko hari intambara ufite, birashoboka ko hari ibibazo wowe utabasha kwikemurira, ariko dufite Imana mu ijuru ishobora byose. Hari igihe umuntu areba icyerekezo cy'ibyo ari gushaka hanyuma akabona ntacyo ari kubona, ariko ngiye kuvuga ku mbaraga z'amasengesho, mvuge ku mugabo bita Mordekayi, mvuge no ku Bayuda, hanyuma mvuga uburyo bitanze bagasenga Imana kandi bidashoboka, ndetse byageze no kuri finali, ariko Imana ikabumva kandi ikabakuraho ikibazo. Bivuze ngo nawe nubwo nabikomeye, hari Imana mu ijuru ibasha guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Inzira nubwo ntazihari, ariko mu ijuru hari Imana ifite inzira, aho abantu batazifite Imana ifite inzira. Unya gusenga wizeye kandi abizi neza ko Imana izagukorera ibikomeye. Mbere yuko dutangira gusoma ibyanditswe byera, hanyuma dusenge. Imana yaremye isi n'ijuru, Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Ndagushimye cyane kubw'abantu bateze amatwi ijambo ryawe, ndagushimye cyane nanjye kunyemereye kugira ngo mbe ndahangaha kugira ngo tuganire amagambo yawe. Ndasenze kugira ngo ijambo ryawe rihinduke ubuzima ku buzima bwabo. Ndasenze cyane kugira ngo Mwuka Wera asanganye ijambo rya mu mitima y'ubwoko bwawe, kugira ngo Kristo uzaryumva afite ikibazo azanezezwe naryo Kristo, hanyuma ikibazo gikemuke. Kandi ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni ubutsinzi. Niyo mpamvu natuye igitangaza muri iri jambo ryera. Bakoze rero Yesu Umwana w'Imana, gumya kubana natwe, Mwuka Wera gumya gukora imirimo y'ibitangaza muri iri jambo. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari muri gitabo cya Esiteri, ibice byaho 8, umurongo waho wa mbere. Turasoma duhere ku murongo wa mbere. Haravuga ngo uwo munsi umwami Ahasuwerusi agabira umwamikazi Esiteri ibya Hamani umwanzi w'Abayuda. Byamani umwanzi w'Abayuda. Hanyuma haza Mordekayi imbere y'umwami, hanyuma amugabira kuko Esiteri yari yamaze kumuvuganira, amugabira ibya Hamani. Bivuze iki? Shaka kuvuga iri jambo rikomeye cyane muri uku kuganira. Turimo tuganira amagambo y'Imana. Abayuda basenze Imana, baba mu buzima bwo gukiranuka no gukunda Imana, ariko bahura n'ingorane. Dushaka kuvuga kuri iri jambo nkanaritindaho, ariko ndashaka kukubwira, ndifuza ko wumva iri jambo uryumve nk'iryawe. Ari igihe usenga Imana ukabona ikibazo ntigikemuka, ariko Imana wasenze yo yarakumvishe gutya, kandi ndakubwiza ukuri ko itazigera igukoza isoni. Bibiliya ivuze amagambo akomeye ngo nuko umwami Ahasuwerusi agabira umwamikazi ibya Hamani umwanzi w'Abayuda. Uyu mwanzi w'Abayuda nta muntu utagira umwanzi. Reka mvuge, Yuda afite umwanzi w'ibintu birimo kuguhiga. Hari igihe ufite umwanzi w'ubuzima, Shitani agateza ikibazo ubuzima bwawe, agateza intambara, agateza urugamba. Hanyuma Bibiliya iratubwiye ngo umwanzi w'Abayuda yari Hamani. Hamani yagambaniye Abayuda, atangira ashaka kubica, ashaka kugira ngo batsemba bamari. Ariko Imana yo mu ijuru irinda Abayuda mu buryo nabo batakeka. Bibiliya itubwira ko Abayuda basenze Imana igihe cy'iminsi itatu. Hanyuma muri uko gusenga Imana, imbaraga z'Imana zigaragara mu buryo nabo nanone batakeka. Ni ukuri igihe cyo kubamba Abayuda, igihe cyo kumara Abayuda, ni cyo Imana yagaragarijemo imbaraga zo gukomera kwayo. Imana ya Isirayeli igaragaza imbaraga zo gukomera kwawe. Nawe hari uburyo wagambaniwe, hari uburyo watotejwe, hari uburyo wanzwe, hari uburyo warozwe ukiri mu nda ya mama wawe, hari uburyo wanzwe. Bibiliya twasomye yavuze ngo uwo munsi umwami Ahasuwerusi agabira umwamikazi Esiteri ibya Hamani umwanzi w'Abayuda. Hari igihe dusenga Imana tukabona urugamba ruragiza, ariko buri kikubwira Imana ko ari Imana y'imbaraga.
y'ibigeze aho bikomeye wowe aho utabasha kwirwanirira iramanuka igakora imirimo n'ibitangaza. Ndashaka kubabwira ko igihe Moridekayi yari agezemo cyari igihe gikomeye cyane, ndetse n'abayuda bose ko ishushani hari hamaze kumanikwa ibyapa yuko abayuda bose bagomba kumanikwa bakicwa. Bibiliya itubwira amagambo akomeye ngo uwo munsi umwami wa Asuwarusi agabira umwamikazi Esiteri ibya Hamani umwanzi w'abayuda, maze haza Moridekayi Moridekayi azi imbere y'umwami. Amaze kuza ngo Esiteri yari yamaze kumusobanura, yari yamubwiye ati Moridekayi naza nta kibazo, ni musaza wanjye, cyangwa se yari yamaze kumusobanura ubuzima bwe. Amaze kuza umwami aramunezererwa. Rero iyo dusomye umurongo wa kabiri haravuga ngo umwami yiyambura impeta yo yari yambuye Hamani ayiha Moridekayi. Esiteri nawe ikintu yakurikijeho kugabira Moridekayi, aramubwira ati twarasenze, twabanye mu buzima bugoye, ndetse dutsinze umwanzi wari uturiho. Hanyuma Bibiliya iravuze ngo Esiteri nawe agabira Moridekayi ibya Hamani ari we mwanzi w'Abayuda. Bivuze iki? Bivuze ko hari urugamba urwana, ariko ndakwizeza mu buryo ubwo aribwo bwose urwo rugamba ruraza kurangira. Ndabwira abantu bari mu gihugu cy'u Rwanda, urugamba ufite wa mudamu we Yesu suka ataruzi, senga Imana, wizera Imana, Imana yiteguye kugutabara. Tujya dusengera abantu umuntu akaza akakubwira ati pasite urugo rwanjye rurasenyutse, urugo rwanjye umugabo wanjye ndabona ntakigenda, cyangwa se umugabo nawe akakubwira ati urugo rwanjye rurasenyutse, ndabona ikibazo mu rugo, ndabona nta nzira mfite. Ariko twasenga Imana, Imana ikarema imirimo n'ibitangaza y'ibyo wayisabye. Ndashaka kukubwira ngo Imana usenga irakumva nubwo ingorane zikuriho, ariko hari umunsi umwe Imana yo mu ijuru igiye kwiyerekana. Ndashaka rero mu kwizera Imana, ejo bundi natanze ubuhamya bw'ukuntu nabaye mu buzima bugoye, mba mu buzima bwo kurya amafuko, mba mu buzima bwo kubaho nta kintu mfite, byo nta cyerekezo mfite, ariko ko nagiye senga Imana, nagiye mbona Imana itabara. Nono Imana yo mu ijuru ishyiramo umwuka wayo, nagira kubwiriza abantu ubutumwa bwiza, ndabasengera. Imana yo mu ijuru inyuza igitangaza ahantu nakeka, Imana ingeza ku rwego rwiza nishimiye, kandi numva ndimo gushima mu Imana. Sindagera ku rwego rwiza ruri onorayini, ariko ndashima Imana cyane ko nicaha ndimo ndavuga Imana ishobora byose. Bivuze ngo Abayuda bari bamaze kugambanirwa, nabo hari uwa kugambanira, ndetse hari n'uwo gutanze mu bigirwamana, hari uwa kuboshe ngo utazabyara, hari uwakoze ikintu gikomeye cyane ngo utazubaka urugo, hari n'ibyo bakoze urugo rwarasenyutse, barangiza baravuga ngo dosiye yawe turayisibye. Ariko ndashaka kukubwira ko iyo dosiye yawe idasibamye, umwami wakuremye aracyahari. Ndashaka kukubwira wizera Kristo, nawe yiteguye gukora ibimenyetso n'ibitangaza ku buzima bwawe. Bibiliya iratubwiye ngo uwo munsi umwami Ahasuwerusi agabira Esiteri umwamikazi ibya Hamani umwanzi w'Abayuda, ngo nuko haza Moridekayi azi imbere y'umwami, ngo kuko Esiteri yari yamaze kumuvuganira ibwami. Hanyuma rero ku murongo wa kabiri watubwiye ngo yiyambuye impeta yari yambuye Hamani ayambika Moridekayi, Esiteri nawe amuhisha ahereza Moridekayi ijambo udafite. Ndakubwira ko Yesu afite icyo yakora ku buzima bwawe. Ikindi umwiringire n'umutima wawe. Ikindi ishaka ko ukora. Bibiliya ivuga amagambo akomeye, iravuga mu gitabo cyo kuva ibice bya 30 umurongo wa 10 haravuga amagambo akomeye. Haravuga ngo umuntu wese ugiye mubabazwe, wese ujye usobanukirwa ko hari imbaraga zikunaniza mu bwenge, zikakunaniza mu buzima, zikakunaniza mu myubakire, zikakunaniza mu byo ugerageza gukora, zikakunaniza mu gutunga, zikakunaniza mu ibintu byose ugiye kwerekeza amaboko ugasanga izo mbaraga zafunze. Ndashaka kubwira ikintu kimwe gikomeye cyane. Bibiliya ivuga amagambo akomeye, iravuga ngo numara gukizwa, umaze kwegera Kristo umwami w'umukiza, ngo nuko wemere uce bugufi ujye imbere y'Imana. Bibiliya iravuga mu gitabo cyo kuva ibice bya 30 umurongo wa 14 haravuga ngo umuntu wese ugiye mubabazwe amaze imyaka 20 avutse cyangwa se isaga ngo agende yiyereke umutambyi cyangwa se asanga umuntu w'Imana amubwire ubuzima bw'ibyamubayeho, amubwira ubuzima bw'inkomoko yakomotsemo, kuko tubona imandwa, tukabona ibigirwamana, tukabona uburyo iwacu nta muntu wavutse ngo asange iwabo batanywa inzoga, nta muntu wavutse ngo asange iwabo badate, abenshi iwabo baraterekeraga, abenshi iwabo bararaguzaga. Nono izo mbaraga zagiye ziranga zagiye zigendana n'abana bavutse zikabananiza, na n'uyu munsi wasanze so afite abagore babiri.
na n'uyu munsi nawe uwo mwuko kugenda kandi witwa ngurakijijwe wasanze mama wawe yarabyaye ikinyendaro none nawe wabyaye ikinyendaro n'uyu munsi na mahoro ufite mu rugo rwawe ariko ndashaka gutangariza ngo hari Imana yagutabara ikindi uruba ku rugo urugo rwawe urabona rwasenyutse urugo rwawe rwarasenyutse n'urugo rushaka kubaka inzira nayo ariko ndashaka gutangariza ngo Imana dusenga ibasha guhindura ibyo ngibyo Bibiliya iravuga ngo umuntu wese ugiye mu babazwe amaze imyaka 20 avutse cyangwa sisaga ngo agende yereke umutambyi ature n'ituro ryo kwihumana atandukane n'ibitambo bamutambiriyeho kuko ari imbaraga z'ibitambo bagutambiriyeho hari ibyo bakumuritse mvutse hari ibyo bagukoreye biteye isoni ku buzima bwawe ariko izo mbaraga zirakugendaho ugasanga wa mwuka w'ubusambanyo kwa so ukuriho wa mwuka w'ubusambanyo kwa mama wawe ukuriho kandi witwa ngo wakire Kristo umwami n'umukiza none izo ugasenga ariko icyerekezo kikabura ariko Bibiliya iravuga ngo utaramenye yava ntamenye yajya rero iyo tuvuze amagambo yo gutandukana n'imyuka karandi abantu nibajya babimenya ariko icyambere reka mbabwire ikintu gikomeye cyane ubuzima bubaho hano ku isi mu gihe tukira no ku isi dutungwa icyambere kitugize ni uko dufite Imana ishobora byose kuko Imana yaturekuye ngo twabaho ariko icya kabiri cyiza udafite amafaranga ntiwabona aho uryama udafite amafaranga ntiwakora ibintu ngo bigende udafite amafaranga wa modoka ntiwayatanga igende udafite ubutunzi ntiwabwa nta kintu wakora ngo bikunde ariko ikintu ushatse kuvuga Bibiliya yatubwiye ngo Imana yumva gusenga kw'Abayuda hanyuma uwo munsi bagombaga kubambiraho Abayuda Imana iramanuka iraseruka ikora imirimo y'ibitangaza ikintu ushaka kuvuga ndashaka kutandukana n'uwo mwuko kwa so no kwa nyoko ukubuje amahoro uwo mwuka utuma ugwa mu byaha utanabishakaga uwo mwuka ugutwaza igitugu ukagenda ugutwaza igitugu ukagenda ugufungira amayira uwo mwuka hari n'abantu bakijijwe barakuyemo amada izo mbaraga ziragenda zibabera ikibazo ariko uwo mwuka ukeneye kwatura ugasengerwa ugatandukana n'izo mbaraga hanyuma ubwiza bw'Imana bukakuzaho ariko Imana nango yigeze yanga kumva gusenga kwawe Imana irahari ngo igutabare kandi Imana irahari ngo ikurengere rero muri aya magambo ndimo ndavuga Bibiliya iravuga ngo hanyuma igihe Abayuda basengaga babonaga nta cyerekezo bafite babonaga nanze ariko bafite kwizera ko Imana yabatabara ko ndibuka Moridekayi yabwiye Esiteri aramubwira ngo naho wakicecekera Imana y'Abayuda ibasha kudutabara ndashaka kubwira ngo abantu bose nubwo bakureka Imana usenga izagutabara kandi iri kumwe nawe ufite ikibazo cy'urubyaro ufite ikibazo cy'abana wabyaye nta cyerekezo ubona bafite ufite ikibazo cyo kubaririra cyangwa se cyo kubarera kugira ngo bageze ku rwego rwiza washatse umugabo ugira ngo biri bwagende neza bigenda nabi ariko izera Imana yawe ariyo yakuremye were mugana bwa kugeza amasaha nayo yiteguye gukora ibitangaza kugira ngo ikubake ndashaka kuvuga kuri iri jambo rero rivuga muri Zaburi ya 34 umurongo n'uwa gatandatu haravuga ngo na bamurebye bavirwa n'umucyo mu maso habo haraca ntiyazagira ipfunwe iteka mu buzima rero iyo urebye kuri Kristo urebye ku mwami wacu Yesu ukamunamba ukamuhanga amaso nawe yiteguye kugukorera imirimo n'ibitangaza inzira zitariho Yesu yiteguye kuzishyiraho hari inzira bakuzaniye bazikundamwo hari abakujyanye mu bapfumu hari ibintu bagukoreye hari ibintu uburyo ujya kubona ukabona ibintu biragukeye n'injoro ukarara urwana n'abadayimoni hari n'abarara barwana n'abazimu bafata ku ngufu izo mbaraga ukabona zirimo ziragutwaza igitugu zagutwaye umugabo wo kugira ngo wubake urugo urwo wasigaranye iyo mizimu hari Imana yo mu ijuru ibasha kugukura iyo myuka mibi igahindura amateka igasobanura ibidasobanutse Bibiliya yavuga ngo uwo munsi umwami yibuka Abayuda Kristo nawe ntabwo azigera kwibagirwa mu gusenga kwawe Yesu arahari ngo agutabare izo mbaraga z'ibigutwaza igitugu Yesu yitegwa kubigukuraho umva warashatse ugira ngo urabona amahoro arabura ariko reka nkubwire ngo kuri Yesu hari amahoro icyubahiro cy'Uwiteka Imana nyiringabo kiri kumwe n'abamwizera iteka ndashaka kubwira ngo ugomba kumvira Imana rero abarokore ntangazwa n'ikintu kimwe iyo turimo turasenga dukunda kuvuga Yesu amagambo ariko bikorwa reka da bundi ari ibintu bigera kuri bibiri iyo umuntu atarakizwa akorera imana y'ikigirwamana cyangwa se imana z'ibigirwamana cyane cyangwa se agakorera shitani cyane reka vuge muri ayo magambo agakorera shitani cyane ariko iyo amaze gukizwa gukorera imana agenda asa nkaho ajenjetse kandi abantu iyo barimo gukorera imana batarakizwa bakorera imana n'ubutunzi bwabo bwose ariko igitera agahinda iyo umuntu amaze gukizwa kugira ngo azakorere imana n'ubutunzi bwe biramugora usanga shitani
ahina amaboko ye. Ni na mpamvu Bibiliya ivuga ngo ukuboko gutanze kuzahabwa. Bivuze iki? Iyo umuntu amaze gukizwa akwiye gutandukana n'umwuka w'abadayimoni bita karani, imyuka y'ubusambanyi, inkomoko y'iwanyu ubuyizi, igisekuru cy'iwanyu ubukizi. Ukwiye Bibiliya iravuga ngo ugende guhera ku mutambyi utandukane n'iyo myuka, ndetse ngo uture n'ituro ryo kumanuka kugira ngo iyo myuka itazongera kugukurikirana, kuko hari ibitambo mu kuvuka kwawe bagutambiriyeho, hari ibyo bagutongereye. Niba batarabitongereye wowe, babitongereye umubyeyi wawe. Niba batarabitongereye umubyeyi, babitongereye nyogokuru wawe. Izo mbaraga zigenda zigukurikirana, ari niyo mpamvu ubona washatse urugo rukakunanira, urugo rurakunanira neza neza neza, kandi unasenga uribaza simana kukisenga ku Yesu uko mwizera. Ni igihe mpamvu n'imbaraga z'abadayimoni bakarande bibitambo, ibyo bitambo watambiriweho ndashaka ko bicika ku buzima bwawe. Rero niyo mpamvu nandi mvuga ijambo rikomeye cyane, iyo abantu bamaze gukizwa kuba Imana, niyo nababwiye uti mukorere Imana mutandukane n'imyuka y'ibitambo, bo bumva amafaranga. Kandi amafaranga reka tunayavuge, kuko ubuzima bwose urimwo kugira ngo ube umunyacyubahiro ni uko ufite amafaranga, kugira ngo ugere ku rwego rwiza ni uko ufite amafaranga, kugira ngo imodoka igende ni uko uba wese mwese asi kandi udafite amafaranga ntibyakunda. Rero mu buzima bwose bwo kuba Imana ni ukugira ngo ugere ku rwego rwiza za proje, gutwara indege, kugenda kurangiza kwiga amashuri, ni uko uba wabonye iki amafaranga. Shaka kukubwira ijambo, ugukorera Imana n'amagambo gusa ntacyo bivuze. Ikintu cya kabiri, ndashaka gukorera Imana n'ubutunzi bwawe, kandi uheshe Kristo umwami wacu icyubahiro. Nigeze ndimo ndavuga wenda naba ubuhamya gatoya, njye hari igihe nateze amafuko nkageza amafuko icumi, nkafata kimwe mu icumi, nkafata ijana nkarishyira nkapfuka imbere y'umushumba akahasengera. Ariko ndashima Imana cyane ko ari urwego rwo kuva mu mafuko nagiye nari ndimwo, ariko Imana ikaba ingeje ku rwego rwo kuyamamaza no kuyivuga, ndetse nkayibwira abantu nk'uko mbisabwa. Rero ndashaka kubwira ngo korera Imana bigishoboka, kandi utandukane n'uwo mwuka ugutwaza igitugu. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'imigani ibice byaho 13 umurongo wa 8, imigani 13 umurongo wa 8. Haravuga ngo ituro ry'umuntu rimuhesha inzira rikamwicazanya n'abakomeye. Ni ukuvuga ngo cya kintu wakoze mu buzima bwawe urimwo usenga Imana, ubwira Imana ngo Mana hari icyo nditandukanya na za mbaraga z'ibitambo banambiriyeho, hari ibyo bakoze, hari ibyo bavugiyeho, izo mbaraga nawe ubuzivuguruze mu buryo bwose, mu buryo bwo kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza, kugira ngo izina rye ryimbazwe. Ko hari ibitambo bagutambiriye bikeneye gucika ku buzima bwawe, hari ibyo bavugiye ku buzima bwawe bikeneye kuvaho. Ariko ndashaka kubwira abantu ko Yesu ari umwami wacu, kandi afite imbaraga, yatumeneye amaraso ku musaraba, kandi nta kimunanira. Rero abantu be kukubwira ngo uzapfa, abantu be hari ibyo bagukore barabigutongera, ariko reka nkubwire ngo Yesu we amaraso yamenye ku musaraba kuguta arahagije kukubohora, arahagije kugutabara, arahagije kugukura muri iyo ngoyi. Hari abakuroze umfite imyaka 45, ufite imyaka 50, ufite imyaka barahambiriye ngo nta kintu uzageraho, ariko uyu mwami bita Yesu ashobora byose, abasha guhindura ibyanze guhinduka, agasobanura ibidasobanutse. Niyo mpamvu mbabwiye ngo mugire intego yo gutandukana n'imyuka karande n'imbaraga zibatwaza igitugu, kandi mukorere Imana n'ubutunzi bwanyu. Ikindi mukore ikijambo ry'Imana rivuga, biriravuga ngo numara gukizwa ugende ugere ku mutambyi utandukane n'imyuka y'abadayimoni ba karande y'ibitambo, wature hanyuma umutambyi agutandukanye n'izo mbaraga z'abadayimoni b'ibitambo, kuko aribyo bagutambiyeho. Bajya kuroga kugira ngo utazuba ku rugo, bajya kuroga kugira ngo utazashaka ibyo byose. Hari ibitambo batambye, hari ibyo bakoze kugira ngo uzapfutabyaye, hari ibyo bakoze kugira ngo ube mu buzima bubi. Yesu nahabwa icyubahiro, kandi nkomeza kubabwira ko mu buzima bwo kwizera Imana no gusenga Imana ukaba mu buzima bwagutse, mu buryo bwo gusenga mu buryo bwagutse, Imana ibasha kugutabara. Twabonye uburyo Abayuda basenze, ndetse tusomye n'ijambo uburyo Imana yatabaye Abayuda, nawe Imana niko izagutabara. Ubwo buzima urimwo basa nk'aho bagutabitsemwo, Imana izabugukura kuramo. Kandi ndashaka gusenga isengesho ndibohora ubuzima bwawe, kuko hari imbaraga ziwasha ubuzima bwawe mu myubakire yawe, hari imbaraga ziwasha ubuzima bwawe mu mibereho y'ubuzima bwawe, ariko ndizera nashidikanya ko hari imbaraga z'Imana zigiye kumanukira ubuzima bwawe, hakaboneka imbaraga z'ubuzima buzima. Rero Yesu ni umwami,
twiringira ni umunyembaraga uyu mugabo bita Yesu twizeye najya koze isoni kandi ni intwari kugamba yadukuye ahantu hakomeye turya ubusa twambara ubusa ndetse nta cyerekezo dufite ariko Yesu aratwambika Yesu aratunosora niyo mpamvu mu gusenga iyo winjiza Imana Bibiliya iravuga mu migani ibice bya 15 umurongo wa 33 haravuga ngo gusenga nibyo byigisha ubwenge kandi kwicisha bugufi bikabanziriza icyubahiro none twasoma imigani bice 22 umurongo wa 4 haravuga ngo uwicisha bugufi kuba uwiteka ingorano n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo nanga Imana wubaha nanga Imana ukorera nanga Imana dusenga izemera kukorwa n'isoni ibyo bibazo by'amafaranga abashaka kugukura mu kazi intambara z'urubyaro intambara zo kutabyara intambara z'urugo Yesu azagutabara ndizera nashidikanya ko Imana ari kigiye gukora hanyuma igahindura amateka y'ibidahinduka ku buzima bwawe Yesu rero ni intwari ku rugamba kandi umwize wese ntajya akorwa n'isoni rero niyo winjiza cyane kugira ngo ubuzima bwa bw'imyagukire yo yose umenye yuva umenye ujyo tandukane na buri kintu cyose cy'umwijima ndetse utandukane na buri imbaraga yagutwazaga igitugu kuko Yesu dufite ni umunyembaraga kandi arashoboye tugiye gusenga Imana yo mu ijuru kugira ngo irusheho gukora ibyo umwana w'umuntu atabasha gukora ngiye kubasengera Imana Imana yo mu ijuru ibahe umugisha ariko mbere yuko senga reka mbanze mbahe nomero za telefoni reka mbabwire ko nomero yanjye please 250 07788641041 subiremo please 250 07788641041 shaka kubabwira ko ubaye ngombwa ko dusengana ndizeye nashidikanya ko Imana yiteguye kugira neza ndabizi neza ko izaguca muri icyo kibazo ndabizi neza ko ibyo bibazo ufite byereka Imana yo yiteguye gukora ibitangaza umwana w'umuntu atabasha kuba yagukorera twagiye dusenga Imana iradutabara tuyibonesha amaso yacu n'ubu ngubu nawe irazi kugira neza kandi ikindi cya kabiri si ubuhanga si n'ubwenge si n'imbaraga imbaraga z'Imana yacu twizeye zikora naho bidashoboka ko zakora zikovasi vayirava zikakuremera amashimwe Imana yitegwe kuremera amashimwe ku buzima bwawe urakoze cyane reka dusenga Imana gusa kurikiranira ijambo ry'Imana kandi nk'uko ijambo ry'Imana rivuze hari icyo Imana igiye gukora ikaguha umuvugizi Imana iraza kuba umuvugizi mu buzima bwawe twabonye ko Mordekayi yavuganiwe n'uwo bita Esiteri hanyuma agira ijambo imbere y'umwami nawe uraza kugira ijambo aho ngaho utuye no mu gihugu urimwo abari kunyumva mwese Imana iraza kuguha ijambo urakoze cyane reka dusenga Imana Imana yaremye isi n'ijuru kadendeza isoko n'inyanja ndagushimiye cyane kuko uri umukozi w'umuhanga abantu bateze amatwi ijambo ryawe ndabasengeye mu izina rya Yesu mwami ari ingo zabuze amahoro ariko mamaga y'imbaraga zawe zitanga amahoro mwana w'Imana Yesu ari mwami urugamba abantu bafite batabasha kwirwanirira mpamaga y'imbaraga zawe zabarwanirira ingo nyinshi zirasenyutse abadamu barababaye abagabo barababaye abasore nta cyerekezo bafite abandi barabahumanyiza kugira ngo batubake ingo ariko imbaraga zawe zikomeye cyane ndazururukije kugira ngo zikore ibikomeye mu buryo umwana w'umuntu atabasha gukora kandi ndasenze cyane kugira ngo baho umuvugizi mwami tubonye ko Mordekayi yavuganiwe n'uwo bita Esiteri ibwami agira ijambo atari kurigira niyo mpamvu mamaga y'imbaraga zawe zihindura amateka y'ibidahinduka zigasobanura ibidasobanutse wowe niwumva ufite ikibazo ndategeka iyo ndwara ku buzima bwawe ndategeka uwo mudayimoni umaze igihe kinini ugutwaza igitugu nonaha mu izina rya Yesu Kristo watagurutse ku musaraba ndambuye ikiganza ku buzima bwawe nakiriza igitangaza ubuzima bwawe gakira igitangaza kandi ntegetse buri mwuka ariwo wose kuva ku buzima bwawe myuka y'ibihombo myuka kutagira akazi abize bakaba babisa diplome mu mavarisi ndategeka mwuka kubavaho mu izina rya Yesu ndasenze kugira ngo abakobwa bagire neza basore bagira neza abagabo banyumva bagira neza mwuka wera akora imirimo n'ibitangaza mu mpande enye z'isi kandi Yesu baremera amashimwe kugira ngo ejo hazaza mwami tuzahimbaza izina rye kuba imirimo myiza y'ibyo ukoze tubonye ko Kristo wahaye ijambo Mordekayi atari kubigira igihe cyo kumanikwa ahubwo akaba ari bwo umwambika impeta urakoze kuko uri Imana ishobora byose kandi urakoze kuko uri Imana yumva gusenga iyi myuka ya karandi inanije abantu batajya basobanukirwa ndayiribatiri kuzimu abantu bamenye iyo bava bamenye iyo bajya kandi bigishwa ijambo ryabo ribakomeze kugira ngo batsindishirizwe naryo urakoze kunyumvisha Yesu tubisabye Imana Data umwana na mwuka wera mu izina ryiza rya Yesu Kristo umwami wacu amena.
Murakoze cyane, Imana ibamire umugisha, turi kumwe, tuzakomeza ubutaha.